ntabwo wagaruka inyuma ngo ujye ngo ugiye ufata igihumbi kubera banki itwara amafaranga yanjye ngo n'imishingano yayo sibyo Nkusi ku kibazo cya toca abantu ngo bakubitwa bakica yitwa rubozo watanze urugero rwa Robert Mugabe Robert Mugabe yakoreye hitwa rubozo ri ntaryo tuzi twebwe ngo nyine n'abafite ikibazo akakumva uburoko w'umuriye agatakira abanyamakuru ngo bavuge nabyo bibaho ariko nta yitwa rubozo dukorera umuntu uwo ari we wese uretse na Robert Mugabe ntaho biri kuri gereza kuko n'uwabikora yabihanirwa itegeko rirabiteganya n'uwabikora ku giti cye akagendaga agakora torture agafata umuntu akamukubita ibyo ngibyo uwabikora wese yabihanirwa kandi ntabwo tuzi byakorewe Robert Mugabe turanamugenda namuzi ndamuzi rwose uzamusura rero yuko atari muzima ikibazo cya Norbert Nsenga Wahise kimusubiza arakireka. Ah, okay. Gusura abantu ari ikibazo? Ok. Nsengimana Theoneste. W'ikinyamakuru Mubavu. Yavuze umwanda mu ifu y'igikoma. Ese ubundi hari ikibazo ki? Cyo mushaka kugira ngo ubemere. Ok. Reka duhere kuri ibyo ngibyo bya Williams. Sibyo duhere ku bibazo bya Williams ubaje ibibazo bibiri kimwe ni icyaresho y'umufungwa y'umugororwa ku mfungwa icya kabiri ubaje kamera good icya mbere imibare twatanze y'umuntu umwe ku bantu 30 iri hejuru ku international standards nitanacyo warubajije ku international standards naho iyo urebye ibihugu bitandukanye cyane cyane ibihugu biteye imbere usanga bitanganya nta mubare uri fixed uvuga ngo ni ngombwa uyu nguyu ariko generally iyo bishyize hamwe ibyo bindi bihugu biteye imbere usanga ari umufungwa umucungagereza umwe kumfungwa icumi ariko hari abari hasi y'ibyo hari n'abafite barindwi ku mucungagereza umwe ariko kuri twebwe 10-1 is enough gusa nanone ushatse kubikora 10-1 kuri ku Rwanda n'umubare w'abantu dufite na ekonomi yacu byatugora kuko abagororwa benda kungana n'abafungwa uburyo buzabaho imishahara ukanabatunga n'ibindi nk'ibyo ngibyo biba bizamuye bije ita nini cyane y'igihugu cyacu nkeka yuko bishobora kukigora tukabona wenda tugeze nk'aho twagera ku kigero cya 21 twaba turi comfortable kubera yuko u Rwanda dukoresha dukora byinshi dukoresheje bike byo tubona inzego zose turavuga ngo target yacu tugeze kuri 21 icyo gihe tuba turi comfortable ku mutekano
We are working towards that. Ubariya magana atandatu nibarangira hariya resho izabimanutseho gakeye. Ariko wenda nanone twongere duhure n'ingorane z'umubare uziyongera w'abagororwa muri gereza. Wabaza wenda uti how do you manage? Mu bishobora mu twebwe turi unique mu Rwanda n'abandi bindi bihugu birabibaza. Umugororwa muri gereza tumwigisha kwiyobora. Gereza yubatse ngira ngo we ntabwo twari twakivuza ahangaha mu buryo tuvuga ngo inzego z'ibanze z'igihugu cyacu uko zimeze twababwiye za mituelle de santé tubabwira n'ibindi inzego z'igihugu cyacu uko zubatse niko no muri gereza hubatse. Muri gereza cumi n'eshatu zo dufite buri gereza imwe yitwa umurenge uri additional ku mirenge y'akarere kw'iyo gereza irimo. Sinzi nawe ubyumvise Williams. Ni ukuvuga ngo naba Nyarugenge ifite imirenge cumi n'itanu gereza ya Nyarugenge iyo dufite mageragere ni umurenge wa cumi na gatandatu w'akarere ka Nyarugenge. Ku buryo muri iyo gereza habamo imiyoborere iteye gutya. Hari nyobozi, hari njyanama by'umurenge, by'utugari, hari imidugudu nari nabibabwiye, hari inzego z'umutekano, hari inzego zishinzwe gutanga amakuru, hari inzego zishinzwe ubukangurambaga mu kwivuza babyita ngo abajyanama b'ubuzima. Nk'uko hanze bimeze niko muri gereza bimeze. Iyo bigenze gutyo rero bariyobora twebwe tuka supervising. Ikibazo cyakomeye kiri hejuru ku rwego rwe nicyo kigera ku mucungagereza bigatuma umucungagereza yoroherwa akazi ke kubera bwa bwinshi. Nibyo nakubwira ngo twebwe turi unique. Ku kibazo cya kamera uti kamera ubundi ni izi iki zishinzwe gukora iki murateganya mufite izinga n'iki murateganya ku igihugu cyacu kirazamuka mu iterambere. Uyu munsi uragenda ku muhanda icyuma cyitwa Sofia kikagufata urengeje umuvuduko, sibyo? Wakora icyaha ahantu hari inyubako n'ibindi nk'ibyo kamera ikakubona. Ngira ngo wenda n'aha ngaha witonde aho twicaye aha ngaha hari kamera ikureba. Now no muri gereza uburyo bwa security no gucunga abantu twafashe icyemezo cyo gushyiramo ziriya intelligence cameras ku buryo umuntu umwe yicara ahantu kuri computer akareba ibikorwa muri gereza byose. Umuntu ushaka kurira urukuta, umuntu uteza umutekano muke, movement zidasanzwe, ushobora no gusubira inyuma ukareba ibyabaye ejo n'ibyabaye ejo bundi. Ibyo rero ni iby'umutekano. Ingorane wenda ni uko tubitangiye vuba tukaba tutari twabikwiza ku magereza yose, ariko gahunda ni uko buri gereza tuzarangiza ibifite uburyo bwa security. Ntabwo igihugu cyaba gitera imbere ngo ahariya twebwe ariko dusigara inyuma, tuzabikora kandi tuzabigeraho. Ntabwo turuzuza ku magereza yose ariko bizarangira tuyashyizeho yose. Usubire ku kibazo cya mbere cya Nkusi Leo w'ikinyamakuru Umusanzu yabajije ku murimo nsimbura gifungo ugeze he.
ngo bi ngo gitangwe gishyizwe mu bikorwa icyo nzi cyo nuko byasohotse mu itegeko no kubitangira barabitangiye gusa ariko nyine umenye ngo ntabwo ariko tubitanga nongere bisubire mu bitangwa n'iyi mu itegeko birimo urukiko nirwo rufata icyemezo cyo gutanga umurimo nsimbura gifungo noneho twebwe tugakurikirana uburyo gize uburyo uwo murimo nsimbura gifungo ukorwa naho bigeze rero sibyo bwana Nkusi hanyuma wavuze ikibazo kiri cya ruswa muri gereza ngo byanditswe n'umunyamakuru witwa Anyensi wa umurabyo nta proof tubifitiye yuko iyo ruswa yabayeho nababyara nanditse nta nubwo nanabibonye ariko icyo nakubwira cyo turi abantu n'ahandi hose izindi nzego ubona umuntu wariye ruswa agafungwa wakoraga muri banki wakoraga muri minisiteri wakoraga mu rukiko dufite abacamanza bafunze dufite abashinjacyaha bafunze ariko twe dufite ingamba z'uko muri RCS tutemera ruswa tudashobora kuyishyigikira tuyirwanya ndetse tunigisha ku buryo uwabifatirwamo yahabwa ibihano n'undi muntu uwo ari we wese dufite abantu bafungiye icyo kibazo dufite n'abirukanwa kwirukanwa mu kazi ka leta burundu ngira ngo mujya mwumva yuko hari abantu birukanwa dufite n'undi kesi imwe nshobora kuguha yabaye ngira ngo murayumva mu binyamakuru umucungagereza wajyanye umugororwa ku rukiko yagera yagatoroka n'umugororwa nawe akagenda icyo yamuhaye ntabwo tukizi kuko bombi ntawe twari twafata ariko bombi baragiye agera hariya umwe akuramo yunifomu ya gereza bari bamuzaniye imyenda undi nawe imbunda yirambika aho ngaho bombi barabura kugeza uyu munsi icyo nacyo tukireba nka ruswa ariko ntabwo tuyishyigikiye turayirwanya turigisha kandi uwayifatirwamo wese yagiye igihano hanyuma kubiringaniza n'umushahara mutoya ngira ngo wenda bisobanuke yaba kuri Nkusi yaba no ku bandi RCS ntabwo ari cyo kigo ubungubu gifite umushahara muto kurusha abandi hari igihe wari muto ubungubu hari ikiyongereyeho ku mushahara wacu kimwe n'izindi nzego z'umutekano ntabwo turi inyuma ubwo ndaringaniza na polisi n'ingabo wenda nibo umuntu ashobora kugereranya nabo ntabwo turi inyuma yabo turasa nk'aho turi ku rugero rumwe umushahara rero udahagije sinzi uwo ariwo ngira ngo nubwo wawongera n'ejo wavuga ngo ntuhagije cyokora uwo tubona ushobora kudutunga n'imiryango yacu tukabaho ntabwo byatuma umuntu arya ruswa ngo kubera umushahara mutoya kuko turi nk'abandi bakozi ba leta ntabwo ariyo mpamvu hari n'undi wari wakibajije ni abakozi bahembwa igihumbi ntabwo wagaruka inyuma ngo uvuge ngo ugiye mfata igihumbi kubera banki itwara amafaranga yanjye ngo n'imishingano yacu sibyo Nkusi ku kibazo cya toca abantu ngo bakubitwa bakica ibitwa rubozo watanze urugero rwa Robert Mugabe Robert Mugabe yakoreye hitwa rubozo rihe ntaryo tuzi twebwe ngo nyine naba afite ikibazo akakumva
uburoko w'umuriye agatakira abanyamakuru ngo bavuge nabyo bibaho ariko nta yitwarubozo dukorera umuntu wari we wese uretse na Robert Mugabe ntaho biri kuri gereza kuko bina nuwabikora yabihanirwa itegeko rirabiteganya nuwabikora ku giti cye akagendaga agakora torture agafata umuntu akamukubita ibyo ngibyo uwabikora wese yabihanirwa kandi ntabwo tuzi byakorewe Robert Mugabe turanamugenda namuzi ndamuzi rwose uzamusura urebe yuko atari muzima ikibazo cya Norbert Nsenga wahise kimusubiza rakireka ah okay gereza yari rimana nakigushubije Icyankunsi bavuze yuko gusura abantu ari ikibazo Nsengimana Theoneste w'ikinyamakuru Mubavu yavuze umwanda mu ifu y'igikoma ngo igikoma cyo banywa kirimo umwanda igikoma kinyobwa ku magereza ni ikifu y'amasaka hanyuma hakajyamo isukari kinyobwa mu gitondo abantu babyutse nari nabivuze iyo fu y'amasaka iza mu buryo bw'amasoko tendering nkuko ibindi byo kurya bindi byose bizi kuri gereza haba ikintu cyitwa receiving committee receiving committee ijya kwakira ibiribwa bije rwiyemeza mirimo wabitsindiye abizana ifite ibyigenderaho biba byanditse muri contract ikorwa ahano muntuza mu kanama k'amasoko igaragaza ibizaba supplied ibyo bigomba kuba byujuje iyo bazanye ibitujuje ibisabwa muri contract kuko ya receiving committee yo kuri gereza iba bifite copy ya contract ntabwo byakira yego bambwiye yuko naba ushaka kureba ibyo tuba twashyize muri iyo contract uko biba bimeze bashobora kuguha kopi y'iyo contract ukayireba nibyo twarimo tuvuga iyo bakira yafu y'amasaka kimwe nuko bakira ibishyimbo n'ibigori n'umunyu n'amavuta mbere y'uko byakirwa abagororwa bateka nabo bari muri ya komiti yakira barabanza bagafataho sample bakayiteka bakareba n'aba yujuje bya bindi bisaba iyo itabyujuje ntabwo yakirwa isubirayo bakajya kuzana ibyujuje bya bindi byose gusa wenda mubwire ngo ntabwo bikuraho umuntu kuba yatanga raporo mbi nk'iyo twumva ya Robert Mugabe avuga toca iyo umuntu afunze turabimenyereye ushaka kuvuga ibibi arabivuga hariho n'abahamagara inzego za human rights hariho abahamagara ba avoka bagaragaza yuko bafite ibibazo turabimenyereye kuvuga rero yuko banywa igikoma kirimo umwanda ntacyo tuzi ngira ngo wenda nk'abanyamakuru ushaka guprovinga
ntabwo twaguheza ushobora kugenda amasaha y'igitondo bagabura igikoma nawe ukaki ukakireba washaka kukana pesti twabikwemera n'ibyo kurya bindi yenjanja yo nkabiri iyo ngiye kurigeza ndabiri ziriya mpungure n'ibishyimbo ndagenda nkabifata nkashyira ku isahani nkicara nkabirya nkareba ko bimeze neza ntabwo rero twemera ibyo kurya bitujuje ubuziranenge cyangwa bisaba standard kubyakira kuko tubyishyura amafaranga ya leta ntabwo twaha umuntu ibyo kurya biboze kubera yuko ari umufungwa iyo wabizanye biboze turi kubisubizayo nyiri ukubizana akaba ari we uhomba ntabwo dushobora guhombya leta ikibazo cya cy'iminsi mirongo itatu y'igifungo bikura bikagenda bikazamara umwaka bikamara ibiri biva ku nkiko cyangwa na pariki RCS icyo yemerewe n'itegeko ni ugufunga umuntu ufite icyangombwa kinini cyemera akafunga nongere mbisubiremo tunyuze muri ya SMS nababwiraga iyo umuntu bamuzanye kumufunga kuri gereza akaza yahagera bategere tuzanye umuntu nguyu twareba muri system tugasanga atarimo urukiko rutamwohereje ntabwo tumwakira urukiko rutamwohereje muri gereza ntabwo tumwakira utwe ntabwo tumubona nk'umufungwa kuko nta kigaragaza ko abafunze bityo n'uw'iminsi mirongo itatu iyo afite iminsi mirongo itatu turamwakira ari muri system afite iminsi mirongo itatu iyo ya minsi mirongo itatu ishize ataraburana atarabona indi mirongo itatu imwongera dufungura umuryango dutaha kuko nta bafunze muri sisitemu nta bafunze ikigaragara ahubwo ahanini ni uko iyo agejeje ya minsi mirongo itatu ubushinjacyaha bugikora investigations bugishaka ibimenyetso byo kugira ngo aburane bukamwongera indi minsi mirongo itatu ubwo muri sisitemu turamubona aguma kandi mu itegeko birateganywa iyo batari babona ibirego bagishakisha bashobora kongera ya minsi mirongo itatu rimwe cyangwa kabiri cyangwa gatatu ariko umunsi twebwe twabonye muri SMS iminsi mirongo itatu irashize atabonye ikindi kimusubizamo tukadukingura imiryango agataha n'ubushinjacyaha turari babwira ati inyungu yarangije igihano cye cyangwa yarangije igihe cy'iminsi mirongo itatu turamureka yaratashye hari ibirenga rero nk'uko bavugaga bikaba byamara igihe ariko iteka turabyerekana twebwe bavuga uyu nguyu amaze igihe uyu amaze igihe ubwo inkiko zikamwongera indi mirongo itatu igakomeza igatinda bibaho ariko sinzi naba hari umara imyaka ibiri ntabwo tuzi umara imyaka ibiri cyo ukora ibyo byose byo dukora biteganywa n'amategeko ibibazo ngira ngo mwari mwabajije ni ibyo ngibyo